Ukwizera gutera umubyeyi neza gusanga gukubitwa n'uwo wibyariye byo bigashingura umutima nk'uko bivugwa namwe mu baturage batuye mu turere tw'intara y'Iburengerazuba bavuga ko ngo bahangayikishijwe no gukubitwa n'abana bibyariye ngo batangira biyahuza ibiyobyabwenge bamara guserikwa nabyo bagakubita ababyeyi babo abana barembeje ababyeyi babo tubona ko nange ngo nari ngiye n'iyi nkoni umwana nibyariye ubujye nakubiswa n'umwana nibyariye rero urumva ubu ndi umumama w'abana batanu nabyo abakobwa babiri njyana abahungu batatu none umwana wanjye uburyo yankubise ngubu namujyanye ku ishuri ku kigo cya rega guhera mu wa mbere kuza mu wa gatatu ubwo ati mama ati kwiga birandambiye ati nzarangiza ryari ati ndi kubona uri bose kandi koko ndi bose kuko mfite ubuso bungana na hegitari imwe na 357 sumati umwana namutumye ku isoko kungurishiriza ibirayi anyiba ibihumbi 600 noneho ba mutekano barantabara umuhungu aripfishe cokora baramwanye pe umubyara guhanye ugiye urakubita ejo bundi hari umwana hano haraguru wakebye nyina urutoki icyo gihe yarakuvata ariko ibyo bitabuhora unywa ubonaga no kuraza umusatsi uwo musatsi uzasarura miki baramukubise nyine bari kubakubita nyine bakabakubita bakomeza bavuga ko bananiwe kuzuza inshingano zabo nk'ababyeyi ati gusa ariko nabo bana bateye indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ari nabo bahera basaba inzego zitandukanye kujya zibafata zikabajyana mu bigo by'ingororamuco ukumwe ubiyobyabwenge bakiri bato n'ibyo kibitera kubiyama kuja banywa inzoga bakiri bato cyangwa mu masaha y'akazi baja mu kazi ntibaje mu tubari no mu matabi aba bana basa n'abatunaniye ku nshingano z'ababyeyi twe ntabwo twabashije kuzubahiriza ubwo Yongo TV yaganiraga n'umwe mu banyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge igize intara yayitangarije ko iki kibazo atarakizi gusa agiye gutangira kugikurikirana kugira ngo gishakirwe umuti urambye ayo makuru ntabwo nyafite kugira ngo ntabwo nagira icyo mbivugaho ntarajya kurikirana amenye ntuza ko icyo kese nubwo numvise nubwo numvise rwose nabanza kubikurikirana nkamenya rero uko biteye twafata n'ingamba zo kubihasha Yongo TV yashatse kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo aba bana bakubita ababyeyi babo bateganyirijwe maze ku murongo wa telefone Murangira Thierry uwo muvugizi w'uru rwego ntiyabasha kuboneka kandi ushobora byose bikira mariya ntabwo mwijuru arengera abakirisitu abana baraturembeje ku mitungo iki kibazo cy'abana bakubita babibarutse rimwe na rimwe bakabambura ubuzima gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu aho usanga kenshi na kenshi abana bifuza imitungo y'ababyeyi babo abana barembeje ababyeyi babo tubona ko nange ngo nari ngiye n'iyi nkoni umwana nibyariye ubujye nakubiswa n'umwana nibyariye rero urumva ubu ndi umumama w'abana batanu nabyo abakobwa babiri njyana abahungu batatu none umwana wanjye uburyo yankubise ngubu namujyanye ku ishuri ku kigo cya rega guhera mu wa mbere kuza mu wa gatatu ubwo ati mama ati kwiga birandambiye ati nzarangiza ryari ati ndi kubona uri bose kandi koko ndi bose kuko mfite ubuso bungana na hegitari imwe na 357 sumati umwana namutumye ku isoko kungurishiriza ibirayi anyiba ibihumbi 600 noneho ba mutekano barantabara umuhungu aripfishe cokora baramwanye pe umubyara guhanye ugiye urakubita ejo bundi hari umwana hano haraguru wakebye nyina urutoki icyo gihe yarakuvata ariko ibyo bitabuhora unywa ubonaga no kuraza umusatsi uwo musatsi uzasarura miki baramukubise nyine bari kubakubita nyine bakabakubita bakomeza bavuga ko bananiwe kuzuza inshingano zabo nk'ababyeyi ati gusa ariko nabo bana bateye indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ari nabo bahera basaba inzego zitandukanye kujya zibafata zikabajyana mu bigo by'ingororamuco ukumwe ubiyobyabwenge bakiri bato n'ibyo kibitera kubiyama kuja banywa inzoga bakiri bato cyangwa mu masaha y'akazi baja mu kazi ntibaje mu tubari no mu matabi
ababana basa nabatunani ku nshingano z'ababyeyi twa ntago twabashye kuzubahiriza ubwo yongwe TV yaganiraga n'umwe mu banyamabanga nshingo bikorwa b'imirenge igize intara yayitangarije ko iki kibazo atarakizi gusegeye gutangira kugikurikirana kujya ngo gishakirwe umuturambye makuru ntago nafite kugira ngo ntago nagira icyo mvuga ntarayo yakurikirana menye ntuzo ko icyo sinubwo numvise ndugo numvise rwose abanza kugikurikirana hamenya rero uko biteye Yongwe TV yashatse kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo aba bana bakubita ababyeyi babo bateganyirijwe maze ku murongo wa telefone Murangira Thierry uwo muvugizi w'uru rwego ntiyabasha kuboneka Iki kibazo cy'abana bakubita babibarutse rimwe n'imwe bakabambura ubuzima gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu aho usanga kenshi na kenshi abana bifuza imitungo y'ababyeyi babo abana barembeje ababyeyi babo tubona ko nange ngo nari ngiye n'iyi nkoni wakubiswe nande umwana nibyariye ubujye nakubiswa n'umwana nibyariye rero urumva ubu ndu mama w'abana batanu nabye abakobwa babiri ndara abahungu batatu None umwana wanje uburyango ubise ngubu Namujanye ku ishuri ku kigo cya Rega guhera mu mwambere kuza mu wa gatatu Ubwo ati mama ati kwiga birandambiye ati nzarangiza ryari ati ndi kubona uri bose kandi koko ndi bose kuko mfite ubuso bungana na hegitari imwe na 357 sumati Umwana namutumye ku isoko kungurishiriza ibirayi anyi bibumbi 600 No, bamutekano barantabara umuhungu ari ipfishe cokora baramwanye pe umubyara guhanye ugiye urakubita ejo bundi hari umwana hano haraguru wakebye nyina urutoki icyo gihe yarakuvata ariko ibyo bitabuhora unywa ubonaga no kuraza umusatsi uwo musatsi uzasarura miki baramukubise nyine bari kubakubita nyine bakabakubita bakomeza bavuga ko bananiwe kuzuza inshingano zabo nk'ababyeyi ati gusa ariko nabo bana bateye indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ari nabo bahera basaba inzego zitandukanye kujya zibafata zikabajyana mu bigo by'ingororamuco ukumwe ubiyobyabwenge bakiri bato n'ibyo kibitera kubiyamakuja banywa inzoga bakiri bato cyangwa mu masaha y'akazi baja mu kazi ntibaje mu tubari no mu matabi Aba bana basa nabatunani ku nshingano z'ababyeyi twa ntago twabashye kuzubahiriza. Ubwo Yongwe TV yaganiraga n'umwe mu banyamabanga nshingo bikorwa b'imirenge igize intara yayitangarije ko iki kibazo atarakizi gusegeye gutangira kugikurikirana kujya ngo gishakirwe umuturambye. Ayo makuru ntago nafite. Kugira ngo ntago nagira icyo mvuga ntarayo yakurikirana menye ntuzo ko icyo sinubwo numvise. Ndugo numvise rwose. Abanza kugikurikirana hamenya rero uko biteye. Yongwe TV yashatse kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo aba bana bakubita ababyeyi babo bateganyirijwe maze ku murongo wa telefone Murangira Thierry uwo muvugizi w'uru rwego ntiyabasha kuboneka Iki kibazo cy'abana bakubita babibarutse rimwe n'imwe bakabambura ubuzima gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu aho usanga kenshi na kenshi abana bifuza imitungo y'ababyeyi babo abana barembeje ababyeyi babo tubona ko nange ngo nari ngiye n'iyi nkoni wakubiswe nande umwana nibyariye ubujye nakubiswa n'umwana nibyariye rero urumva ubu ndu mama w'abana batanu nabye abakobwa babiri ndara abahungu batatu None umwana wanje uburyango ubise ngubu Namujanye ku ishuri ku kigo cya Rega guhera mu mwambere kuza mu wa gatatu Ubwo ati mama ati kwiga birandambiye ati nzarangiza ryari ati ndi kubona uri bose kandi koko ndi bose kuko mfite ubuso bungana na hegitari imwe na 357 sumati Umwana namutumye ku isoko kungurishiriza ibirayi anyi bibumbi 600 No, bamutekano barantabara umuhungu ari ipfishe cokora baramwanye pe umubyara guhanye ugiye urakubita ejo bundi hari umwana hano haraguru wakebye nyina urutoki
icyo gihe yarakuva atari kibyo bitabuhora unywa ubonaga no kuraza umusatsi uwo musatsi uzasarura miki baramukubise nyine bari kubakubita nyine bakabakubita bakomeza bavuga ko bananiwe kuzuza inshingano zabo nk'ababyeyi ati gusa ariko nabo bana bateye indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ari nabo bahera basaba inzego zitandukanye kujya zibafata zikabajyana mu bigo by'ingororamuco kumwe ubiyobyabwenge bakiri bato n'ibyo kibitera nkubiya makuja banywa inzoga bakiri bato cyangwa mu masaha y'akazi baja mu kazi ntibaje mu tubari no mu matabi aba bana basa n'abatunaniye ku nshingano z'ababyeyi twe ntabwo twabashije kuzubahiriza ubwo Yongo TV yaganiraga n'umwe mu banyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge igize intara yayitangarije ko iki kibazo atarakizi gusa agiye gutangira kugikurikirana kugira ngo gishakirwe umuti urambye ayo makuru ntabwo nyafite ntabwo nagira icyo mbivugaho ntarayo yakurikirana mu nyine ntuza ko icyo kese nubwo numvise nubwo numvise rwose abanza kubikurikirana hamenya rero uko biteye twafatana ingamba zo kubihasha Yongo TV yashatse kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo aba bana bakubita ababyeyi babo bateganyirijwe maze ku murongo wa telefone Murangira Thierry uwo muvugizi w'uru rwego ntiyabasha kuboneka kandi ushobora byose Bikira Mariya ntabwo mu ijuru arengera abakirisitu abana baraturembeje ku mitungo iki kibazo cy'abana bakubita babibarutse rimwe n'imwe bakabambura ubuzima gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu aho usanga kenshi na kenshi abana bifuza imitungo y'ababyeyi babo abana barembeje ababyeyi babo tubona ko nanjye ngo nari ngiye n'iyi nkoni umwana nibyariye ubujya nakubiswa n'umwana nibyariye rero urumva ubu ndi umumama w'abana batanu nabyo abakobwa babiri mbyara abahungu batatu none uwo mwana wanjye uburyo yankubise ngubu namujyanye ku ishuri ku kigo cya Rega guhera mu wa mbere kuza mu wa gatatu ubwo ati mama ati kwiga birandambiye ati nzarangiza ryari ati ndi kubona uri bose kandi koko ndi bose kuko mfite ubuso bungana na hegitari imwe na 357 sumati umwana namutumye ku isoko kungurishiriza ibirayi anyiba ibihumbi 600 noneho ba mutekano barantabara umuhungu aripfishe cokora baramwanye pe umubyara guhanye ugiye urakubita ejo bundi hari umwana hano haraguru wakebye nyina urutoki icyo gihe yarakuva atari kibyo bitabuhora unywa ubonaga no kuraza umusatsi uwo musatsi uzasarura miki baramukubise nyine bari kubakubita nyine bakabakubita bakomeza bavuga ko bananiwe kuzuza inshingano zabo nk'ababyeyi ati gusa ariko nabo bana bateye indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ari nabo bahera basaba inzego zitandukanye kujya zibafata zikabajyana mu bigo by'ingororamuco kumwe ubiyobyabwenge bakiri bato n'ibyo kibitera nkubiya makuja banywa inzoga bakiri bato cyangwa mu masaha y'akazi baja mu kazi ntibaje mu tubari no mu matabi aba bana basa n'abatunaniye ku nshingano z'ababyeyi twe ntabwo twabashije kuzubahiriza ubwo Yongo TV yaganiraga n'umwe mu banyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge igize intara yayitangarije ko iki kibazo atarakizi gusa agiye gutangira kugikurikirana kugira ngo gishakirwe umuti urambye ayo makuru ntabwo nyafite ntabwo nagira icyo mbivugaho ntarayo yakurikirana mu nyine ntuza ko icyo kese nubwo numvise nubwo numvise rwose abanza kubikurikirana hamenya rero uko biteye twafatana ingamba zo kubihasha Yongo TV yashatse kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo aba bana bakubita ababyeyi babo bateganyirijwe maze ku murongo wa telefone Murangira Thierry uwo muvugizi w'uru rwego ntiyabasha kuboneka kandi ushobora byose Bikira Mariya ntabwo mu ijuru arengera abakirisitu abana baraturembeje ku mitungo iki kibazo cy'abana bakubita babibarutse rimwe n'imwe bakabambura ubuzima gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu aho usanga kenshi na kenshi abana bifuza imitungo y'ababyeyi babo abana barembeje ababyeyi babo tubona ko nanjye ngo nari ngiye n'iyi nkoni umwana nibyariye ubujya nakubiswa n'umwana nibyariye rero urumva ubu ndi umumama w'abana batanu nabyo abakobwa babiri mbyara abahungu batatu none uwo mwana wanjye uburyo yankubise ngubu namujyanye ku ishuri ku kigo cya Rega guhera mu wa mbere kuza mu wa gatatu
ubwo ati mama ati kwiga birandambiye ati nzarangiza ryari ati ndi kubona uri bose kandi koko ndi bose kuko mfite ubuso bungana na hegitari imwe na 357 sumati umwana namutumye ku isoko kungurishiriza ibirayi anyibibumbi 600 noneho bamutekano barantabara umuhungu ari pfishe cokora baramwanye pe umubyara guhanye ugiye urakubita ejo bundi hari umwana hano haraguru wakebye nyina urutoki icyo gihe yarakuvata ariko ibyo bitabuhora unywa ubonaga no kuraza umusatsi uwo musatsi uzasarura miki baramukubise nyine bari kubakubita nyine bakabakubita bakomeza bavuga ko bananiwe kuzuza inshingano zabo nk'ababyeyi ati gusa ariko nabo bana bateye indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ari nabo bahera basaba inzego zitandukanye kujya zibafata zikabajyana mu bigo by'ingororamuco kumwe ubiyobyabwenge bakiri bato n'ibyo kibitera kubiya makuja banywa inzoga bakiri bato cyangwa mu masaha y'akazi baja mu kazi ntibaje mu tubari no mu matabi aba bana basa n'abatunaniye ku nshingano z'ababyeyi twe ntabwo twabashije kuzubahiriza ubwo Yongo TV yaganiraga n'umwe mu banyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge igize intara yayitangarije ko iki kibazo atarakizi gusa agiye gutangira kugikurikirana kugira ngo gishakirwe umuti urambye ayo makuru ntabwo nyafite kugira ngo ntabwo nagira icyo mbivugaho ntarayo yakurikirana amenye ntuza ko icyo kese nubwo numvise nubwo numvise rwose abanza kubikurikirana ahamenya rero uko biteye twafatana ingamba zo kubihasha Yongo TV yashatse kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo aba bana bakubita ababyeyi babo bateganyirijwe maze ku murongo wa telefone Murangira Thierry uwo muvugizi w'uru rwego ntiyabasha kuboneka kandi ushobora byose bikira Mariya ntabwo mwijuru arengera abakirisitu abana baraturembeje ku mitungo iki kibazo cy'abana bakubita babibarutse rimwe n'imwe bakabambura ubuzima gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu aho usanga kenshi na kenshi abana bifuza imitungo y'ababyeyi babo Jacques Tuyishime Yongo TV mu burengerazuba bw'u Rwanda.